Nari nabajije ikibazo kubera iki nyine abantu boza abana amazi bayabijije ngo ntibayahoreshe amazi akonje. Hari umuntu wambwiye kuri yansobanuriye kuri WhatsApp ngo biba ngo hari ama mikrobe aba ari mu mazi baba bagira ngo atajya ku mwana, noneho ahubwo ngo iyo ubishoboye ushyushya uteka amazi akabira menshi ukayashyira mu kajerekani ukayabika. Muraho neza, amahoro y'Imana abane namwe. Mwaramutse, mwiriwe, bitewe n'uko turi ahantu henshi hagiye hatandukanye ku isi. Mwihangane gatoya, tugiye gufata agateveri. Bimwe mu bintu nkunda cyane cyane pe mba numva iminsi ibiri itashira ntabinyweye ni teveri. Uyu munsi rero ndashaka gusubiza komenti, kuko niho hantu hamwe ni hamwe mu hantu tuganirira, sibyo? Ntabwo ndi busubize zose, ziba ari nyinshi nk'ibisanzwe, ariko ndagerageza. Uwimana yaranditse ngo oya, nago aha ni ku kiganiro cy'umukobwa wari wangishije inama umuhungu ngo amusaba kumutera inda kugira ngo babane, kugira ngo iwabo w'umuhungu babyemere. Ngo oya, ngo nago namugira inama yo guterwa inda, uwo musore ni mukuru, niba mukunda namutware areke mama we. Hari umuntu witwa ngo ni Nitanga ngo ni ukuri ujye udusubiza, mama wambabariye, niba bishoboka ukazagira ikiganiro. Impanga za Jo Twins Show, ngo nzagirane ikiganiro na Mpinga Nzima na harya nandi, ngo Mpinga Nzima na Josette sinzi kubatandukanya ngiyeyo, mba mbona basa cyane. Cyakora ubu ngubu kubera ko umwe yambaye apareye namenye kubatandukanya. Tuzabiganira, ibintu byose birashoboka. Kuraje kuraje ketchup, uzanye undi muvuno utamenyerewe gukoreshwa hano kuri YouTube, yitwa Octave, undi yitwa Uwamahoro. Ndagukunda, nanjye ndagukunda cyane. Abantu bose mu nkunda, haba ari ababyandika muri komenti, ababinyandikira, abo duhura bakabimbwira, ni ukuri nanjye ndabakunda. Hari igihe mura n'umuntu akamubira, umva, cyangwa nyine akambona akavuza nk'induru, ni ukuri atamvuga neri. Iburyo ufite abantu bagukunda, nawe ujye ubakunda. Ngo hi sister, sha uwo muhungu niba mukunda kuko namushake, ye kwitwaza ngo nibumva ko yamuteye inda hanyuma se nayimutera bagakomeza kwanga bizagenda gute? Nibategura ubukwe batitaye kuri ibyo, ni ukuri rata, nanjye niko mba mbyumva. Ketchup, wampaye namba yawe tukajya twiganirira. Ino nimero iba hano ku kiganiro ni iyanjye, ntabwo ari iy'undi muntu. Iyo niyo namba yanjye wamvugisha tukiganirira. Anike, ketchup ndagukunda cyane, ndagukurikirana, niko yanditse, yashatse kwandika ko nkurikirana kenshi. Warakoze kutubyarira impanga abana beza. Hama inama nugira uyu mukobwa cyane ikirundi, niyo mpamvu turi gusoma gutyo, nuko yo mwikuramo Imana izomuha uyundi, bari uwundi. Iyo ari kumutesha umutwe kandi ariko arasaza. Ketchup wacu ndagukunda, we yitwa Deline, ndagukunda cyane. None akabazo gato, papa w'Imanga ni nawe papa wa Kami cyane? Niyabura kuba papa we, kuko buriya papa w'umuntu
Nge ukuntu maze kubibona suko bari ngo papa wakubyaye mu maraso. Papa wawe ni wawe ndufite inshingano kuri wowe. Niba papa yarakubyaye nakugira inshingano n'umuntu wakubyaye ntago ari papa. Papa n'ufite inshingano kuri wowe. Umuntu witwa Mucyo Jory niba ntibeshye. Uwo mukobwa ntakora ikosa ryo kwemera ko bamutera inda. Kuko niba ni bake cyane bafata uwo mwanzuro n'ubundi nibibahire. Ahubwo uwo musore niba amukunda koko azafata umwanzuro ashake n'uburyo bwo guhangana n'icyo kibazo rata. Umugabo n'ufata inshingano. Iyo udafashe inshingano uri umuntu w'umugabo sinzi ukuntu biba bimeze. Hari uwitwa Teta. Sha birashoboka kuba mukunda njyewe iwabo w'umugabo wanjye baranyangaga we ku buryo mpfuye barara babyina bavuza ingoma ariko ntibyatubujije kubana tubyaye gatatu iwabo w'umuntu ntabwo bakubuza kubana n'ukunda yawe. Ni byiza ko mubana kandi ko n'Imana yabahaye umugisha mukibaruka. Numva ko Imana yabakojeje isoni abo baturage. Hano hakaza rero ikiganiro nakoze ndimo koza abana. Gifite komenti nka sa. Ni nyinshi ntabwo ndi buzisome zose ngo nzirangize. Nari nabajije ikibazo kubera ikinyi n'abantu boza abana amazi bayabijije ngo nibayahoresha amazi akonje. Hari umuntu wambwiye kuri yansobanuriye kuri WhatsApp ngo biba ngo hari amamikroba bari mu mazi baba bagira ngo atajya ku mwana. Noneho ahubwo ngo iyo ubishoboye ushyushya uteka amazi akabira menshi ukayashyira mu kajerekani ukayabika iyo ushaka kubyihuta. Mwarakoze kunsubiza mesaje nyinshi narazakiriye na komenti nyinshi zinsubiza narazibonye kuntu mwakiriye abana banjye. Umva byaranshimishije cyane cyane ariko nirajaririye. Abenshi bari bari kuba hano hari umuntu witwa Christine Mahoro yarari kuva kwa Ribeza. Mba komenti nyinshi abantu benshi bavuga ko abana banjye ari beza n'ukuri. Umunsi nzabo babereka bose nono no mu maso. Mba n'intoki n'amano buri kantu kamwe kamwe kwako. Muzabikunda muzanabakunda cyane kurushaho. Ketchup ufite abana beza. Uwiteka akomeze abakurindire abakuze neza. Amina. Uyu muntu yitwa Claudine. Undi muntu witwa Nyiraneza Jeanne. Yo mama Muna, mu by'ukuri uno muntu reka mbabwiye mureko ni ibintu nyine bigwa uko nguko gusa. Ntago navuze ngo ndahitamo ino comment ya runaka nsomye izina mbona ko ndize. Uyu mama yabaye boss wanjye kera. Yari afite iduka acuruza imyenda ndamukoreraga ariko ntabwo yamfataga nk'umuntu umukorera. Yamfataga nk'umukobwa we. Mama na nyagasana azakumira umugisha. Ni ukuri ko Imana wabaye mu bosi wanjye mwiza cyane ariko yanditse ngo wawe mafi impamvu bavuga kubiza amazi n'uyahoze bikorwa ku bana bakivuka kubera uriya muhondo uba kubera uriya mukondo uba utarakungura kugira ngo hatajyamo mikrobe. Ariko iyo yamaze gukungura urabireka kuko iyo uyamumenyereje bituma igihe bizaba ngombwa ko yoga adatetse agira allergie. Ikindi abatazi icyiza cya tembo ni umuti. Rata tembo ni umuti. N'abafite ikibazo cy'uruhu
niyo sabune muganga w'uruhu abategeka. Reka njye mbabwire rero, buriya abana banjye njye ntago mboza amazi ngo yabize ngo nyahoreshe ngandi, oya pe, mbabwize ukuri, abana banjye mbashyuhiriza amazi nkayahoresha asanzwe, niko mbigenza. Ariko kubera nyine nakuze numva babigenza kuriya, narabajije nyine ni ukubera iki. Noneho ngiye bakifiteho kari gakondo, ntago nabahozaga, narabitinyaga, narabahanaguraga. Amazi narayabizaga nkashyiramo ga, nkabahanagura pe, nkabahanagura, fataga umwanya wanjye uhagije nkabahanagura. Niko nabigenzaga kugeza gakondo kamaze kuvaho neza, noneho ntangira kuzajya mboza. Ariko ubwo ntangira kuboza kakivaho, nanjye narayabizaga nkayareka gahora. Ariko nareba abana batatu gusuka amazi nkayarindira gahora, nkasuka amazi nkayarindira gahora, nkabona biri gutwara umwanya, tubona tuba turi kuvunika cyane. Niko gufata umwanzuro tukajya tuyahoza, ikindi noneho akaba menshi kurushaho umwana, ukamwuhagira ukajyana umuntu mukuru. Hari umuntu witwa umukobwa, umukobwa wa Yesu yaranditse ngo wibare kuba umurongo. Asante, urakoze cyane. Hari uwitwa Mapendo yashyizemo dutima twinshi, n'udutima n'umuntu ukomenteze ngo ndakuzibona, handitseho user n'ibintu by'imibare. Urakoze kutwereka uko uboza. Abana barabyibushe, bafise igikuriro. Umva, bafite igikuriro, ubabonye ushobora kugira ngo ntago bafite amezi atatu n'igice. Abantu bakunda TVR, muryoherwe, mwumve ko turi gusangira. Nukuri ku Imana. Hari uwitwa Fiyete Official nawe ari kuvuga ko abana ari beza. Oya, abandi noneho reka mbabwize ukuri, ntago nzi Igifaransa usibye bonjour. Ndi kubona ibindi ngiye kubisoma, nawe ngiye kubabeshya. Harimo bonjour, harimo bebe. Warakoze umuntu witwa niba ari Kevin, ibintu nk'ibyo ngibyo urakoze. Wanditse ibintu by'Igifaransa pe. Asante. Nakuna kano ka felicitation ndakazi. Abantu benshi mwansabiye umugisha, nukuri mwarakoze, nkunda. Hari umuntu witwa ngo Uwera Claudine, nkunda ko udakomeza ubuzima bambi. Nishimye kubona abana bawe, mora nsaba Imana ngo izame imanga kuko ndazikunda sana. Amina, amina, Imana izaziguhe. Hari n'undi muntu wanyandikiye arambwira ngo nimusengere cyane ngo arifuze imanga. Nukuri Nyagasana zibahe, kandi abana b'imanga ni beza. Abana b'imanga kubona ibibatunga, iyo batwite uba wumva ari intambara utazabibona, ariko iyo bageze ku isura bibona. Nyagasana bafite ukuntu abigenza. Abenshi mwamaye za konsi, mwambwiye ko abana banjye ari beza, nukuri mwansabiye umugisha. Imana ijye ibampera umugisha. Hari umuntu witwa Yvonne Ngabo, mora nsaba Imana kuma imanga, niyo yama nazibasha. Okay, yashatse gushyiramo umubare ariko ntawajemo. Nabasha kuko umaye isomo ndetse na kuraje. Unsengire nanjye nzabyare, ndazikunda cyane. Kandi iyo uyu muntu ariko Yvonne Ngabo yaranayandikiye kuri WhatsApp. Yego, nukuri ko Imana Ivo uri mu masengesho yanjye, ndagusabira cyane. Yego, harimo umuntu witwa Nibere Nguzo Tony, mbibonye hano ngo iyo meta ujye uyikuramo. Sha, nukuri sinzi ukuntu uriya munsi byari byagenze, nibagirwa kuzikuramo, ariko ubundi iyo ngiye kuboza nzikuramo. Impeta nkunda kuba nzambaye kenshi bishoboka no mu rugo, ariko ubundi ngiye kubuza nzikuramo, nkazishyira hafi aho ngaho, namara kubambika nkatayongera nkazambara. Ariko uriya munsi byanciyeho, nuko mbabarira, ntabwo nzabyongera.
narabibonye umwana ku mugani ashobora kuba yakigira nka gutya kuko ijosi riba ritarakomera neza ashobora nko kugira gutya ugasanga kubiseho uramukomerekeje ntabwo byaba ari byiza uri umubyeyi mwiza cyane hari umuntu wa abantu benshi bansabiye imigisha kwa nyagasani ndayakiriye amina kandi namwe imana ibamere imigisha hari umuntu witwa akoresha amazina ngo imana iriho yo uwiteka akomeze abarinde kandi nawe mubyeyi uwiteka akugirire neza muri byose ndagukunda amina urakoze cyane nyagasani abamere imigisha myinshi nukuri imva do hibereyemo imitima gusa do ni imitima nukuri kimana izi mesaje zose 600 na ngiye gusubiza zino comment zose gakira bugacya bukongera bugasubira ibi rero binyereka ko munkunda cyane pe cyane ariko mubyumve kandi mbi hagaciro ntago muba mwabuze ibindi bintu mukora ntago muba mwabuze abandi bantu mureba ariko murandeba murankunda murabimbwira murabinyereka ndumugabo guhamya ko ngo ndumugabo ndumugore guhamya ko kwisi hari habantu bafite urukundo gahunda yanjye rero y'uyu munsi yo gusubiza comment tunasangira teveri hani wacu mu biryogo ngiye kuba ncumbikiye hano kuri comment sibyo ariko mana urakoze kunyibutsa kadusome kuri game ese ubundi kuki mutabirebye game ntabwo mwayikunze byagenze gute cyangwa ari muri busy menya bari bahuze kiri hehe ra nukuri mumbabarire mujye mundebe gumana mukomeze mundebe cyane kurushaho ibyiza biri imbere ibirungi biri maso hariho komenti 136 hari igihe sinakivuzeho cya game abantu benshi bari kumbwira ngo umugabo wanjye gavuga tuje ngo akantu ngo uri kuvuga nuza ya rudo sha rudo disi ese byagenze bite dodo ndebera we hariho komenti 20 yawe si ubwo kubera icyo mutakirebye basi mumbwire sibyo izi komenti nari nazivuzeho ariko ntabwo mwakirebye pe gifite 300 reka mbabaze nimwe bajyanama nimwe bantu nkorera mumbwire ukuntu mwifuza ko nzajya nkora munanyandikire ibintu mwifuza ko nakoraho cyane kurusha ibindi ibintu najya ngarukaho cyane kurusha ibindi sibyo hari nibyo ndi kubategurira hari games zigiye kuzajya zinyura hano zitari zo kuvuga ngo zizajya zinyuraho abantu ngo byagenze gutya na gutya nyine iya mbere nisohoka nzabasobanurira byinshi gusa hari ibyo ndi gutegura ariko bitanambuza no kwakira ibitekerezo byanyu kuko ni inyamibwa ndabasaba mumbwire ibintu mwifuza ko nazajya nkoraho kenshi kurusha ibindi sibyo nubwo mvuze ko mutakirebye gusa n'abakirebye nabo ndabashimira cyane pe njyewe bibe ikintu cyiza kuri njyewe bibe n'ikintu kitari cyiza kuri njyewe ndagishimira kuko kiba cyabaye ku bw'impamvu kandi akenshi aba ari impamvu nziza ndabashimira rero ko mwakirebye uko mungana kose niyo cyaba cyararebwe n'umuntu umwe nari kuza nkabashimira nkashimira uwo muntu rero ndabashimira abakirebye n'ibindi byose byatambutse gusa nanabasaba munyunganire mumbwire ibintu mwifuza ko nazajya nkoraho cyane nyine mungire inama namwe ntabwo nakigira inama njyenyine kandi turi benshi hano
Imana ibamere umugisha ikomeze ibabe hafi muri byose ihaze kwifuza kwanyu mwakoze kunkurikira.